muri politiki hari ukuntu abapolitisiye bumva bavuze bumve ko bumviswe birabashimisha cyane kumva bavuga hakagira abatega amatwi nta kindi ni nk'ubwibone ni nka arrogance ni nk'ubwibone nta kindi ni ukwiyemera nta kindi numva Amerika naho iri muri Ukraine iri kwirategura iyindi ntambara muri Taiwan abapolitisiye bafata abantu nk'abantu batagira ubwenge babazi ko ibyo ari bo bagize ubwenge bonyine bazi ko ibyo babwira byose mu byemera noneho nabo ugasanga hari indege nyinshi z'abashinwa z'intambara hari hafi ya Taiwan hari mu mazi donc hari tension byo irazwi isi ibintu abapolitisiye bakora ntukabiha agaciro cyane nubonye bakoze ikintu njya bibaza ikiri inyuma yacyo nubona abapolitisiye bakoze ikintu jya wibaza buri gihe harakurikira iki biriya bihano babifatiye Putin ntabwo babifatiye abantu bose kugira ingaruka byazigira cyane cyane zabaye ku Burayi zikaba n'ahandi hose gusa objectif kwari kugira ngo bangishe Putin abaturage ntibyakunze kuko biriya bihano bafatiye Putin ntacyo byamutwaye nuko abanyapolitike ngira ngo bazi ko nyine kurako bazi ko ari abanyabwenge ntibagisha n'inama. Turabasuhuje kandi turabifuriza ibihe byiza nshuti mu dukurikiye reka twizere ko muri amahoro turi kumwe na Dr. RUSA Bagirishya. Dr. muraho neza? Muraho. Amahoro. Saba. Twari tuguherutse. Ni warabuze wowe. Oya ahubwo waruhuze cyane. Mu Burusiya bimeze bite ko nahoze numva abantu bavuga bati Burusiya bwatsinzwe abandi bati bwatsinze? Zira ni propaganda. Uburusiya ntibushobora none se wowe nuko murambi babwira ntimubyumve Uburusiya bwari bwatsinzwe iyi ntambara. Okay, bigeze muri 1979 bize kugira ikibazo muri Afghanistan bahuriye n'abanyamerika kwa kundi barwanira mu bihugu bitari ibyabo niho honyine abarusiya basubiye inyuma ariko izi ntambara zose nta namwe Uburusiya buratsindwa. Gusa bari ko bararwana na Amerika sibyo Amerika yatsinze iyi ntambara ni munyibutse mwebwe iyo mbivuze mugira ngo nukwanga Amerika ko yarwanye intambara nyinshi gusumba ibindi bihugu byose ku isi marigiri ko ari cyo gihugu gitoya ku isi nakubwiye imyaka imaze imyaka yabaye itarwana imyaka 9 gusa yatsinze iyi ntambara rero kugira ngo batsinde Uburusiya ibyo ntibishoboka. Nabonye Uburusiya buvuga ko bwatsinze urugamba muri Mariupol cyane cyane ku ruganda rw'ibyuma rwa Azovstal. Mariupol mu by'ukuri rwatsinze kera kuko kuvuga ngo urarwana n'abantu bihishe uzi ko bari abantu bamaze amezi hafi 2 bihishe muri suso ya Ruganda ejo bundi en fait bari abantu banarengana kuko ni perezida wa Ukraine babwira ngo ntibirande ntibishikirize ahubwo bagume barwane baresiste bakibaza rero ko bazabatabara nabo baravuga ati tuzarwana kugira kuwa nyuma bazi ko bashobora kubona ubutabazi barabura ko ntibashobora kubona aho baca umujyi warugoswe n'ingabo z'Uburusiya hanyuma isuhandi deniroma ariko mu by'ukuri uriya mujyi basa n'ababufashe kera ntabwo bwo ngo sindafata umujyi kubera abantu bishe hasi. Uburusiya bwari bwaranze no kanze kubarasa. None se ubu Dr. hagiye gukurikiraho iki? No intambara ikuri accelera bientôt ni Kiev. Bientôt ni Kiev ariko abarusiya bagomba kugenda d'une façon stratégique ngira ngo uribuka n'umujyi bavuye bigeze gusubira inyuma witwa ngo iki Kharkiv. Uriya mujyi basubiye inyuma muri za propagande abarusiya bavuga ko ari bo bashatse bishubije inyuma mu by'ukuri ntabwo bishubije inyuma abarusiya oya abayikiriniye uriya bashyizemo amamine uriya mujyi baraguminnye 30 km zize kubaturikana hanyuma bagira imana maneko zose zirabimenya zitinya kuhaca nuko zasubira inyuma basubira inyuma hanyuma bikonsantra bari bikonsatiye muri Donbass bashobora kuba bayirangije bayifashe yose baragenda nyine progressivement.
uretse kuri kote y'intambara urabona ibihugu birimo biragenda bimwe bishyigikira Uburusiya nka Turkiya kuva na kera yibona kushyigikiye Uburusiya ariko iyi nsinzi y'Uburusiya abanyamerika ntibashaka kuyemera no kuyumva bari kuvuga ko Uburusiya bufite support cyangwa abari kubufasha. Ibyo ni ibisanzwe niko abanyamerika bamera. Babonye ko bari bazi ko Putin bari bazi ko Uburusiya buzagira ikibazo economique bugahagarara ko niyo objectif yabo ko ari kugira ngo bwafaiblisse économiquement. Hanyuma barabona ko bidashoboka batangiye kuvuga ko Chine irimo. Ariko hari uburyo bubiri bishoboka ko Amerika ireka kuvuga Chine. Amerika kuvuga ko Uburusiya butari bwonyine no kugira ngo nayo noneho ifashe Ukraine byere naho yifasha n'undi tabishi. Ati na mbere Uburusiya ntiburi bwonyine Ukraine tugomba kwifasha. Cyangwa ibwire nabandi namwe mufashe Ukraine uko Uburusiya nabwo bufite abufasha. Ça c'est un. Ikindi no kugira ngo peut-être baza Taiwan bazatere Ubushinwa babuze igihe cya Taiwan. Bazafashe Taiwan bafashe Taiwan irwane n'Ubushinwa. Bati nayo wafashije Putin. Donc bishobora kuba ari muri ibyo ngibyo sinzi neza icyo nafata ariko ibyo byose birashoboka. Biden aherutse kujya muri Japan no muri Korea du Sud. Perezida wa Amerika. Ni ukuvuga iki? Bariya nabariye ba Amerika. Ni nko kugira ngo ase nubateguza igihe Chine izabiri uko le prochain cible ni Chine na Taiwan. Igihe Chine izabirwana na Taiwan bazafashe Taiwan, Japan na Korea du Sud na Amerika. Uko Amerika uzareba burya nta ntamwe ijya yonyine. Ntishaka kugaspia amafaranga yayo yonyine. Ishaka ikoresha bari muri izi ntambara zose nta namwe Amerika igenda yonyine. Ko iba yanga yuko igira ikibazo economique. Urabona nk'uyu munsi muri Amerika hari ikibazo cya inflation, ifaranga ryaguye cyane, hari ubushomeri buri ko buriyongera, baratinya ko byakuyagrava. Numva Amerika naho iri muri Ukraine iri kwirategura iyindi ntambara muri Taiwan, ariko iyashaka bariye kandi irabona yuko noneho Uburayi yabushegeshe economiquement. Ntabwo gasubira kubwira Uburayi ngo bujye muri Taiwan. Irashaka noneho Korea du Sud na Japan ziparticipe mu ntambara ya Taiwan n'Ubushinwa. Iyi ntambara ya Taiwan n'Ubushinwa n'ubundi ntabwo Taiwan ari uyitera, ariko bazi yuko Chine prochainement izatera Taiwan. Barashaka rero no kuko bari bamaze iminsi bahintwaro Taiwan nyinshi cyane, nkuko n'ubundi bari baratangiye kuziha Ukraine kera. None barashaka Abajapone n'Abakoreye bazabafashe muri Taiwan. Hari icyo bemeranyijeho muri izo ngendo yagiriyeyo cyangwa ibiganiro bagiranye ntibyagiye hanze? Biden sinangwa ngo bijye hanze, bariya n'abantu bawurabizi. Ari Japan ari Korea du Sud, bariya n'abantu ba Amerika. Ntabyo nta n'amakuru bagomba gusinya bari arumvikana. Ni nk'abagaragu wabo barategeka ibyo bashaka. None se ubu nta kintu abo Bakoreye n'Abajapone bigiye kuri iyi ntambara y'Uburusiya na Ukraine ku buryo bashobora kuvuga bati Amerika irimo iradushuka? None se ariko uransetsa. Iyo umuntu yamaze gufata mu mutwe nta kintu avuga ngo ariko aragushuka. Ubuse ne bashobora kubwira igihugu cyo muri Afrika kigatera ikindi cyane wabo. Babazi ko bakunda gusumba bene wabo. Ibyo ni ibintu bisanzwe rwose. Ntabwo bavuga ngo ariko barashuka. Iyo wagize ubwo bwenge ubivamo. Nka Japan iyo bitanoneka mu mutwe ntabwo bakwibagirwa ziriya bombe babateye, ariko basa n'ababyibagiwe. Bizagera igihe babyibuka, hazagera igihe aba generation zitekereza neza. Ubundi nta muntu wagombye kwibagirwa les deux bombes que Amerika yateye hariya. Hano uretse yuko namwe uzarebe n'abantu muzaganira benshi b'Abanyaburayi b'Abanyafrika, abenshi bazi ko iriya bombe bajustifiye ngo yatumye Japan ivamo imanika amaboko ikava mu ntambara y'isi.
biriya bisi isi ya kabiri kandi si byo iriya bombe mu by'ukuri ntabwo ari kwiye guterwa bavuga ngo bahitiye kugira ngo Japan ihagarike intambara si byo iriya bombe si yatumye Japan ihagarika iriya ntambara ntabyo mushaka kuvuga ntabyo mushaka kumenya ntabyo mushaka kumva iriya ntambara yatsinzwe n'Uburusiya Japan yavuye muri iriya ntambara kubera Uburusiya ngira ngo ushobora kubona maze kubikubwira sinibuka niba narabikubwiye Manchuri province ya Manchuri niyo ari base stratégique ya Japan niyo yakuraga petrole niyo yakoraga intwari noneho icyo gihe Stalin atera Manchuri afata Manchuri abajapon nabo ntibazasubira no kubona petrole na ntoya no premier ministre Suzuki yagiye abwira Empereur Hirohito ati ko Uburusiya bwinjiye muri intambara nta kintu twashobora ati Manchuri bayifashe deja ati nuko kuva uyu munsi nta petrole zongera kubona ati rero ati byiza reka dusinye armistice naho ziriya bombe bamaze kuzitera abajapone barazi ko bombe Amerika ifite bombe zibiri gusa yarizi ko nta yindi bombe isigaranye ahubwo bari badekreye gere kuri Hollande ntabwo iriya bombe yatumye kuteriya bombe ntabwo ari byatumye Japan iva mu ntambara kuteriya bombe yari demonstration de force ko barabonye bombe ari bo mbere bayifite kwisi bagira ngo bereke isi ko bafite arme atabuni umuntu urayigira iriya bombe ni y'ubugome gusa ntugire ngo n'ikindi naho bahise bandika amatragete bakajya bagenda banyangiza ku migi yose yo muri Japan bakababwira ngo dufite bombe nyinshi cyane nk'izi ngo dushobora gutera imigi yose ya Japan ariko Japan maniko yari bizi ko Amerika nta yindi bombe yari ifite bakoze bombe 3 muri projet bise Trinité iriya projet Manhattan Trinité ni 3 bombes imwe bayitera mu kwa karindwi bagira ese muri desert de Nevada hanyuma mu kwa munani bagiye gutera iriya rusisi mu kwa munani nyuma y'ukwezi indi imwe bayitera rusisi indi bayitera Neve na Kasaki bumva ukuntu babeshya namwe mukemera bateye iriya bombe baravuze ngo mutubabarire ngo ntabwo twari tuzi ko igira amadega nkariya nguko n'ubwa mbere kandi bari barakoze ese kuko iriya ese bazi ko mutabizi yari secret noneho ukibaza ko bayiteye Hiroshima bakabona amadega nyuma y'iminsi 3 ko iki bayiteye na Kasaki kandi bari basabye imbabazi hoya mwe sinzi muri abapoliticiens bafata abantu nk'abantu batagira ubwenge babazi ko ibyo ari bo bagize ubwenge bonyine bazi ko ibyo babwire byose mu byemera kandi dini parti nibyo murabyemera twese twarabyemera gutyo hari igihe umuntu abapoliticiens bafite imbaraga bafite arme hari igihe iyo umuntu agufiteho imbaraga yumva ko akurusha byose akurusha imbaraga rimwe na rimwe yumva akurusha byose kuryo niyo ufite n'amafaranga yawe yumva araye akabana yagutwara akabana kwica umuntu afite droit de vie et de mort yumva ko akurusha ubwenge cyangwa ngoma gukemera wanze ukunze utacyemera kwica c'est ça en fait bafite ukuri ibyo bavuze murabyemera nyine utabyemeye bakakwica ubwo suko n'ukuri n'ukuri kuri bo oya none se igituma mvuze ntibafite ukuri nose ibyo batubwira ari tubyemera gutyo wibwira nk'ibi by'intambara uzarebe nk'intambara ya Ukraine n'Uburusiya ibintu bavuga bari abapolitisi ibintu republique yemera noneho uganire n'abandi banyabwenge babo singera wumvise ejo bundi wumva nk'abafaransa ejo bundi avuga ati aba generaux n'abakoloneli sont des co ati bariko barinjiza Ubufaransa mu ntambara tudakeneye ati ari OTAN c'est marché d'OTAN c'est marché ONU c'est marché ati ni binatacyo bitumari ati kandi mwarahiye yuko mugomba guproteger abaturage ari nde bivuga n'umufaransa bivugaga muri noze ninde sinibuka izina rye nabonye video ye ariko umunyapolitike cyangwa intellectuel no umupoliticier yavuga ibyo ngibyo ubwo bwenge yabukuye we afite objectif yindi
ati muri ko murajyana abafaransa mu ntambara n'Uburusiya, ati dupfa iki n'Abarusiya, ati Abarusiya n'abariye bacu, ati turabariye kuva intambara ya mbere, turabariye kuva intambara ya kabiri, ati muri shinga OTAN. OTAN ikintu kitabaho cy'Amerika cyo kutuza amahoro gusa, ati uri general wa France nturi general OTAN, ati uri colonel wa France nturi colonel wa OTAN, sinzi kubyumva. Ati oni ni kintu atacyo kitumariye na gito ari umufaransa. Yes, ntacyo bamari iki? Urumva nibyo nkubwira ko hari dufite monde zibiri, dufite monde za politicier batubeshya afite izindi objectif, hari kaba monde y'abaintellectuel bavuga ukore ko tutumva udashobora kumva butabona, rimwe na rimwe tukazabisoma nyuma mu bitabo. Nubona nk'ibyo nabwiye byo ntambara ya Japan, iriya bombe bavuga ngo yatumye Japan iva mu ntambara, twese twarabyemeye, twagiye kubimenya ari byo dusomye, ababyanditse saba politiciens n'abasheshe. N'uyu munsi uzabona iyi ntambara ya Ukraine ishira, ubu hari byinshi mutazi muri iriya ntambara. Intambara ya Ukraine hari byinshi mutazi, oya abantu benshi ntibazi bitangiye ejo bundi 24 février. Intambara yatangiye ama préparation muri 2007. Préparation zira ntambara zatangiye muri 2007. Kuri ya conference de sécurité ya Munich buri mwaka. No Putin yavuze ati ibintu sivyo muri ko muragura OTAN mutwegereza mu amasezerano twagiranye mwayarenzeho, ati murashaka iki? Ati ko OTAN mwari mwavuze ko muyikuraho ko natwe twakoye pacte de Varsovie, ati muranga. Ni hari intambara atangiriye, ariko nk'ubu la Republique ntabyizi. Nk'ubu Republique ivuga ati Uburusiya bwateye Ukraine, kandi ari guerre préventive. Uburusiya bwaragiye, Uburusiya bwarirwanyeho gusa ngo budaterwa. Donc nirangira abashesheri tuzamenya ukuri ko nyuma ibintu peut-être bazaba baranditse. None Dr. byasaba iki umuturage nkanjye cyangwa udukurikiye kugira ngo ajye amenya gutandukanya iyo mvugo iri politike n'iri intellectuelle, noneho amenye icyo yemera muri byombi cyangwa amenye ikiri mukuri? Twagomye gutemera ibintu byose ako kanya nk'uko ni ibintu bijya kumera nk'amadini, sibyo? Hari ikintu bita doctrine, umuntu agushyiramo ikintu, hari ikintu bita dogme ukacyemera ko kuntu, doctrine akagushyiramo kikakugumamo. Politique n'amadini ni nkacyo kimwe, idini bazi ko ni 3D: dogme, doctrine, discipline. Na politique ni uko, ni doctrine. Kugira ngo rero ikintu bakubwiye gifate ntukirojete, ariko ukore analyse mbere yo kugiha agaciro. Ubanza ukora analyse, umenye ko muri politique umuntu avuga ibyo ashatse. Ibyo ngira warabibonye muri propaganda z'intambara, uhereye no kuri iyo ntambara y'aba Ukraine n'Abarusiya. Ibyo bavuga, iyo bakubwira bati Ukraine iri kwirahasha abasirikare b'Abarusiya, ubwo bavuye Kharkiv, ati dore bananiwe gufata Kiev, ati ubu twabahashije. Urahashya umuntu ukiri kuri territoire yawe, nawe ukabyemera gutyo, c'est ça. Dr. none se abentellectuel bo twabizera dute? Uri kuvuga utanyapolitike mujye mubanza mwanalize ibyo bababwiye. Abentellectuel se nta objectif, sibyo? Nuba ari umushereshe nta objectif indafite. Objectif ni ukuri ashyira hanze, ariko uriya munyapolitike afite izindi objectif, afite izindi nyungu. Uriya umushereshe nta nyungu nimwe afite mu biriko biraba, iriya ntambara iri kuraba nta nyungu nimwe afitemo. Peut-être inyungu afitemo nukuri ashaka kumenyesha abantu, inyungu afitemo nuko hari abantu bakira. Umupoliticier siyo gahunda ye, niba abantu bari ko barapfa inyungu ashaka zigereho, icyo si ikibazo ku mupoliticier. Ubuse niba abayikire niba bari ko barapfa bazingo, ni ikibazo ku munyamerika.
imbunda yohereza ntabwo ari amazi azivamo ni uburozi buzivamo abantu barapfa dini kote de l'autre niba n'abarusiya barapfa n'abayikirini barapfa noneho ikindi uzarebe mu ntambara barabwira ati tumaze nk'ubu ikirere yavuga tumaze kwica abasirikare b'abarusiya 2,000 ntabyo bayikubwiye n'abajenerali ahubwo none se niba utigezwa n'umusirikare ntiwigeze ujya ku rugamba ariko ushyire muri logique umwadiveriseri wawe umuntu murwana abasirikare yapfushije baba baragute ushobora kuba abasirikare muri ko murarwana bapfuye nibyo mwicanye mwese bawe bapfuye nayo bapfuye abawe babamenya uko abawe ushobora kubabara ariko uwo muri ko murarwana ntibishoboka babamenya gute uburusiya buze twisha abasirikare ba Ukraine 1,000 bababaze gute bishoboka Ukraine ati twisha abarusiya 1,500 cyangwa 15,000 bababaze gute ntibishoboka ariko hari igihe uruhande rumwe rutangaza ruti twatakaje umubare uyu n'uyu nta musirikari n'umwe nta muntu urwana n'umwe utangariza abenemi be abantu yatakaje ntibishoboka bumve ko mwatsinzwe kenshi arahubwira ati ababo hapfuye 5,000 abacu hapfuye 500 yes none sibyo ababo yababaze gute abebo turabizi ko atashobora kubavuga abavuga se aratera ndi muwe ace noneho ateshe morale abasirikare bumve ko bariko barashira n'ibyo batangaza n'ibyo batangaza nyine uzarebe kenshi iwe atangaza bakeya kurundi ruhande gatangaza benshi buri gihe naho yaba ari FDLR yateye u Rwanda bavuga ko bisha abanyarwanda 10 iwabo hakomeretse umwe ibyo ni ibintu bisanzwe rwose na ibintu tutagomba kwemera na gatoya uri umushakashatsi biriya ni ibintu kukubwira ibintu nka biriya ni nko budusuzugura ko bati baremeye ibyo tubabwiye none Dr. Mukanya yaruvuze uti harakurikiraho Taiwan na CHINE hari ibimenyetso bigaragaza ko Taiwan na CHINE nabyo bibukurikireho ruhande rwa CHINE no ku ruhande ibyo byo bimaze iminsi urabizi nawe ibyo byo bimaze iminsi ibyo ni bimaze iminsi rwose hari tension hagati ya kandi nabyo yatewe na Amerika Amerika ibyo urabizi kuba hari intwaro nyinshi Amerika Taiwan kandi none na Biden yarabivuze ejobundi ati Taiwan CHINE yaramutsite ati ntabwo tuzaguma gutyo turi nete tuzentervena ariko nibyo yavugaga n'undi bajya no gutera Ukraine nibyo apfa kuvuga nyine ko abanyamerika bameze bapfa kwivugira Uburusiya bujya kujya muri Ukraine nabyo yaravuga ngo Uburusiya no utarayitire tuzentervena militairement ibyo baranaje nibyo ariko na Taiwan barayivuze mbere yuko Ukraine itera nyuma Ukraine imaze guterwa babaye nk'abaca bugufi kugira ngo barebe ko CHINE itafasha Putin ariko ubundi baravuze Taiwan na n'Ubushinwa hari tension imaze igihe hari icyo Ubushinwa buri kuvuga cyangwa buri gukora kigaragaza ko nabwo buri kwitegura cyangwa nayo no Abashinwa urabona Abaziatike ntibapfa kuvuga baravuga ati Taiwan ni province ya CHINE ati tuzishyira hamwe pacifiquement ariko bakavuga ati Amerika nikomeza kuriya ntabwo tuzabyemera noneho nabo ugasanga hari indege nyinshi z'Abashinwa z'intambara hari hafi ya Taiwan hari mu mazi donc hari tension byo irazwi ntabwo ari actualité hanyuma na kuri na les Korea urabizi donc izo ni tension zihari les Korea hari tension Iran na Israel hari tension iki tumona Israel burya itatatse Putin cyane Israel igomba gukora uko ishoboye igira amarelation meza na Putin n'Uburusiya kubera abazi ko niba bagize ikibazo na Iran bazi ukuntu Uburusiya bufite imbaraga nyinshi mu kirere imetrije ikirere cya Israel Iran yayitsinda barabibonye muri Syria bafite experience babonye ikirere ku kirere nta gisirikare na kimwe kirusha Uburusiya kumetereza ikirere si cyayo
none Israel burya igomba kwitondera Uburusiya cyane, bafitanye amarelation barihanje, bagirana amarelation meze na Israel ari Amerika, ariko bazi yuko hari Iran akote. Bazi ko Iran ifite imbaraga, ifite na bombi. Ubu noneho babyemeye, bavuze ngo ikora bomba atomike mu ibanga. Noneho bavuga tugize ikibazo na Iran, Uburusiya bw'intervenye bugafasha Iran kumetiriza ikirere, ntabwo twabatsinda. Niyo mpamvu ubona kuri Ukraine Israel yitonze. Korea zombi se nazo zirarwana Dr. ko duheruka 2018 abakuru b'ibihugu byombi bahura, umwe asura undi n'undi agasura undi, bisa nko mu bana bari kushyira ku murongo. Ibintu abapolitisi bakora ntukabiha agaciro cyane. Nubonye bakoze ikintu jya bibaza ikiri inyuma yacyo. Nubona abapolitisi bakoze ikintu jya bibaza buri gihe harakurikira iki. Koredisi na koredino ntabwo zizagenda uriya mupaka zitawukuyemo. Kuriya mupaka si uwazo. Kiriya gihugu kirimo ibihugu bibiri atari byo, ni igihugu kimwe. Uriya mupaka washyizweho na Amerika n'Uburusiya. Ikintu kitari cyawe biragoye ngo Kigali, biragoye ngo ukigumane. Bagize neza bawukuramo batarwanya, ariko ntabwo Amerika yabakundira. Hari abasirikari 25 by'Amerika bicungura umupaka. Ntibizahoraho, biriya bintu ntibizahoraho, bazarwana. Sinzi ko kwakundiye abantu nyine nakubwiye babononekaye mu mitwe, ubundi bakagombye kubikuramo bakabifatana batarwanya. Ariko kubera ibihugu byawuciye muri ya mupaka bigihari, bigifite imbaraga, bazarwana. Bara abasirikare b'i Mariupol bishyikirije Uburusiya. Biraza kugenda bite? Kute bisanzwe se c'est le prisonnier de guerre. Gusa ntabwo baza kubica Uburusiya. Kubica byo ntabwo baza kubica. Ibyana gutangaza ubonye yarabagumyemo muri Mariupol mu Burusiya. Abafite ntibari mu Burusiya, bari muri zone police. Ni wabo n'ubundi bashaka ibigumiro ni muri Ukraine. Kirika abanyamerika barimo no bazagenda n'abongereza. Kuko barimo nabo. Ariko abandi bashobora kwigumira hari. Peut-être akaho bake basubira bajya muri Ukraine, sinzi n'ibizabikiriho. Ntuzi n'ibizabikiriho. Bivuze iki? Iya guverinoma. Bivuze ko Uburusiya bushobora kwiyomeka Ukraine, bivuze oya no Uburusiya si ngombwa ngo bwiyomeka Ukraine, hazajyaho guverinoma bumvikana, nibashaka baziyomeka na Belarus ishobora kwiyomeka, bashobora gusubira akajya bashobora gusubira kubaka iniyo URSS. Birashoboka, ibyo birashoboka, na Belarus na Chechnya. Biroroshye cyane. Perezida wa Belarus ntiyabivuze se ejobundi ati kugira ngo tugire imbaraga duhangane na gusida tugomba gusubira tugakonstituye URSS. Ibyo birashoboka rwose. Ashobora kubivuga gutyo ariko atariyo intention ya Putin cyangwa atariyo oya ku intention ya Putin ntabwo yabura. Nta muntu udashaka ubumwe. Barabona ko ibihugu bamenasa ari ukubera ubumwe, ni ukubera etazini. Ubundi abantu bose barakwiye kugira gutyo, barakwiye kugira ubumwe. Nibyo muri Afurika. Ubungu iyo Soviétique iyo URSS idasenyuka, uyu munsi ntabwo ibibazo biba bihari nk'ibi. Ibibazo bije kubera URSS yasenyutse. Sibyo n'abayisenye nicyo bashakaga. Nta numwe utabona akamaro k'ubumwe. Sinzi ukuntu bavuga ngo intention ya Putin. Ntabwo nibiza gutangaza na Turiki isubiye kubaka Empire Ottoman.
abanyamerika se bayemerera na OTAN n'iki? abanyamerika se bafite abanyamerika urabavuga bari hehe imbaraga bafite n'izihe kandi ukunda kumbwira ko ibibazo byose biri ku isi ari bo bari kubiteza bateza ibibazo nta mbaraga na nkeya bifite barabiteza ariko nta kintu kitagira iherezo sibyo nta mpira ihora iba eternel bariya abantu ntabwo imbaraga zose zizahoraho uyu munsi ibyo bateje uyu munsi ibyo ariko barateza niba bisohokamwo amahoro bashoboye gusenya ibihugu nka Yugoslavia bashoboye gusenya igihugu nka Libya bashoboye gusenya igihugu nka Iraq Afghanistan yarabananiye ariko Uburusiya ntabwo baza gushobora kubusenya bagerageje no gusenya Syria na Turkiya bashoboye no gusenya Syria birabananira na Turkiya yarabananiye bashatse gukura uriya muperezida bashatse kumukura ku leta biranga ariko se bashaka kumukora ku leta gute kandi bari kumwe muri OTAN bari kumwe muri OTAN ariko ari marginal ntabwo ari muri OTAN ntabwo afite statut nk'iyabandi kuko statut simvuga officiel ariko ibihugu byinshi byo muri OTAN no muri Union Européenne ariko yasabye kujya muri Union Européenne baramwangira kubera hari ikintu njya nkubwira bita civilisation bafite civilisation zitandukanye buriya banze ko ajya muri Union Européenne kubera ari umuzirima rero igihe Erdogan wa Turkiya igihe mudahuje civilisation biragoye kugira ngo umuntu agufate na Afrika ikibazo yakize bayatse civilisation yayo ifata civilisation occidentale cyo bita occidentalisation tufite civilisation occidentale nacyo tumubona muri iyi minsi niba Putin agize ibibazo ugasanga abanyafrika benshi bari kuri kote ya Occident kubera civilisation nk'ubu bashobora kutugirana tukagira relation meza n'Ubushinwa tukagira relation meza na Amerika tukagira relation meza na Turkiya ariko kubera crise iri hagati yacu ya civilisation ko twebwe baduhaye civilisation occidentale ugasanga ntabwo tubiyumvamo bariya ba Occident bakatugirira nabi nitubyumve nitunabimenye akabero twiyumvamo kubera ikintu bita civilisation Afrika nta civilisation igira dufite civilisation itari yacu c'est ça nicyo kibazo dufite ni nacyo kibazo panafricanisme ifite birasaba ko dusubira à la source dusubira ku isoko yacu kugira ngo tube autonome tugire independence nta wundi uriya muntu wagushyize muri jiro ye yagushyize mu muco we ariko atagifite nyine igihe gifite nyine ntazakurekura n'umunsi n'umwe none se Dr ni gute igihugu muba muhuriye mu muryango umwe nka OTAN bagashaka kugukorera kudeta oya urumva kandi ari umuryango ushingiye no kugutabarana kumushyira muri OTAN ntabwo kwari kumukunda kugira ngo Turkiya ijye muri OTAN kwari kugira ngo bave Bruxelles bloke baravuga ati agumye afata akunda agiye mu maboko y'Uburusiya Uburusiya buzanga bufite imbaraga kuko wumvise n'abashirishe nakubwiraga bakritika iriya bakritisiye ibihano bya Putin bafatiye Putin bati mwebwe muri ko murapusa Putin mu maboko y'Ubushinwa ntabwo muzamushobora subiye inyuma gato uribuka Mussolini Ubutaliyano utera Ethiopia muyirenganije Ethiopia yari muri Société des Nations kandi igihugu kiri muri Société des Nations bivugwa bafite amasezerano yuko nigiterwa ibindi bizagitabanga yari nka OTAN ariko Ethiopia muri Société des Nations yari nka Turkiya muri OTAN uyu munsi sinzi kubyumva nuba yari muri Société des Nations ariko ari igihugu cyo muri Afrika batitayeho Turkiya muri OTAN ariko ari igihugu cyo muri Aziya batitayeho nuko bimeze noneho Mussolini ati Ethiopia baradiskita bati ntabwo twamubuza ati tudasunika tudashyira
Mussolini mu maboko ya Hitler. Nariya baravuga ati reka tuyegereze twafebrise bloc de l'Est. Nta kindi ntabwo bamize muri OTAN kubera kumukunda nkuko bafata bari abayope. Ni nka kuriya bari bihugu byo muri OTAN nk'izi za Pologne. Ntabwo bazigizemo kubera kuzikunda uko OTAN yari ibihugu by'Uburayi bw'uburengerazuba. Ariko baravuga ati biriya bihugu by'Uburayi muri Est reka nabyo turizane muri OTAN bitazajya muri influence y'Uburusiya. Nta kindi ntabwo ari kubikunda. Ntabwo bigeze bakunda ibihugu byo muri Europe de l'Est. Bayifata buri gihe kandi uzi ko Turiki yari ifite ibibazo deja n'Ubugereki. Si byo? Yari ifite ibibazo n'Ubugereki. Urumva Ubugereki ni igihugu cy'Uburayi kiri muri OTAN, kiri muri Empire Rome kuva kera. Bagiranye ibibazo cyane n'Ubugereki. Urumva rero bahize muri OTAN atari kuyikunda mu by'ukuri, atari gushaka ko yiba nkabo. Gushaka kuri uriya mu president ni ibintu bisanzwe. Baravuga ati reka kuri uriya mu president dushyireho nka kuriya bakoze kuri ya Victor bagashyiraho Zelensky, bashyiraho mu president bashaka bashobora ku-influence bakamuteka ibyo bashaka. Nta kindi baba bashaka buri kudeta ni kisinifia. Baba bashaka gushyiraho uwabo ubumvira ibyo bashaka. Ni kuriya bashyizeho Zelensky. Ubu Turiki ntishobora kuva muri OTAN cyangwa OTAN nayo bwa ntishobora no gusenyuka nyuma y'ibi bibaye. OTAN izasenyuka. N'ubundi OTAN isubiye gukomera kubera intambara. OTAN uyu munsi iri très fort kubera intambara. Ariko ubundi OTAN yari itangiye kugira ibibazo. Uribuka amakuru avuga ngo OTAN irwaye indi maladie cérébrale, ibyo ntubyibuka. Igize ibibazo kubera ni circonstance. Iyi circonstance niba OTAN ishobora kugira ibibazo. N'Uburayi bwose bushobora kugira ibibazo hagati y'Uburayi na Amerika, iri alliance yabo ikaba ikindi. Na Union Européenne nta ihagaze. Ishigaje iki? Kandi Union Européenne iri très fragile. Iri sufi ko Ubudage buvamo. Byabirangiye. Ubudage buvuye muri Union Européenne yabisigaye. Ubufaransa buri ko buri yafebriza. Muri ekonomi mu minsi mike Ubufaransa ntuzabikibwumva muri ekonomi. None se Ubudage buzatunga ibihugu byose by'Uburayi? Simvuga ko Ubufaransa buzabwa ekonomi yabwo igiye kurangira, urabyumva? Urumva impamvu? Kubera Afrika. Yes. Niba muri Afrika buzasigara iki? Kandi intambara nirangira Ubufaransa nibwo kurikira kuva muri Afrika. Aka kanya nabyo ibihugu byabyo nka za Chad na Chad yatangiye deja kurambirwa Abafaransa. Hashize n'iminsi 3 bakoze manifestation batwika amadarapo ya France, bamanika y'Abarusiya. Nabyumvise? Narabyumvise muri Chad. Yego. Noneho icyantangaje mu president sibo bamushyizeho bande Abafaransa. President igikize population ni cyo kintu gikomeye. Population ni cyo gihugu president arugiye kuba mu cyagutangaje. Cyantangaje nuko na Gabon nabo nuko Gabon nzi ko yari France, ariko naho si population. France ni president. Gabon batangiye ku manifesta banga Abafaransa. Ni ubwa mbere bibaho kugira ngo umugabo yubahuke mu France. Braza ntacyo baravuga. Ariko Braza yo ntiwayigeranya na Gabo. Kuko Braza ho nahavuye deja n'Abashinwa bamaze kuhagera. Ariko muri Gabo nta wundi muzungu uragerayo. Ariko Braza nakubwiye ko muri 2019 Abashinwa bari babakiye parlement. Abashinwa bari bageze muri petrole. Braza yo ntigutera ubwoba ntizatinda. Bari kwishingikiza iki saba Gabone niba nta nundi muntu urahagera ushobora gusimbura Abafaransa? Hariya population yahagurutse. Umuntu kuhagera, umuntu wo kwirukana Abafaransa ntatinda. Iri sufi kwagira igira contact na Wagner barazi.
population ipfa guhaguruka gusa. Dr. Uyu ntambara y'Uburusiya na Ukraine se ntirangiye hari ikindi ishigaje igihe gito byo ariko kurangira kwayo nyuma yayo hari ibindi byinshi ibyo ngibyo hari ibindi byinshi nyuma yayo ibyinshi amarelation y'Uburayi na Amerika, amarelation ya Chine na Taiwan, amarelation ya Corée de Corée n'amarelation ya Iran na Israel. Ibyo mu byitega. Hanyuma Ubuhinde na Pakistan bwo nta oya c'est pas grave. Bariya burya Pakistan bazi ko abanyamerika bakunda Pakistan kubera inyungu za wundi Pakistan n'abamizirima sivyo. Nta mumizirima utazi ko abanyamerika badakunda abamizirima. Niyo bagukunze uzi yuko bagukunze kubera circumstance. Na Arabie Saoudite barabonye ko tijya kuri kote ya Amerika uyu munsi kandi nabariye ba Amerika. Donc hari ikintu bita civilisation kiri très fort. Hanyuma ikindi cyanshimisha giye gusa intambara nirangira nuko nzi ko France Afrique ishobora kurangira. Ikintu cyanshimisha nk'umunyafrika intambara irangiye gusita imbaraga France Afrique izabirangiye. Ibihugu bya France Afrique ifite muri France ifite muri Afrika bishobora kwicika. Ibyo bintu byaba ari byiza cyane kuko n'uyu munsi naho bavuye muri Mali ntibaravamo neza, bashatse gukora kudeta ejo bundi kwica Guita. Iriya kudeta niyo mwamenye, ubundi hari 5 kudeta. Tuzayiganiraho ubutaha Dr. Tuzaganiraho ubutaha. Reka dusoza, reka tuganire ku bihano bino bihugu by'Uburayi na Amerika byagiye bifatira Uburusiya mu bihe bitandukanye. Ese bihano mwacyayivugaho? Ubu ngubu ni bimwe mu bihano biri gutuma hari ingaruka nyinshi zigera ku isi. Kugeza ubu bimeze biti by'ibihano biriya bihugu byari byarafatiye Uburusiya ku ntangiriro y'intambara na Ukraine? Ntabwo ari ibihano gusa bituma ingaruka z'intambara zigera ku isi, ntabwo ari biriya bihano gusa, ni intambara yonyine ubwayo. Naho atari ibihano ingaruka ntizabura kuko niba hari intambara hari ikibazo deja muri transport z'amabato sibyo. N'ibyo bintu bishobora kuba biri aho ngaho bikabura uko bigenda. Uyu munsi niba blé za Ukraine ziri muri Odessa ziri hariya muri ku cyambu zabuze aho zinyura, bazingo ni igihano bafatiye Ukraine se? No, ntabwo ari ibihano, ahubwo muko munabyitiranya. Intambara yonyine ubwayo ishobora gutera ibibazo. Sino biriya bihano bayifatiye Putin, ntabwo bayifatiye abantu bose. Kugira ingaruka byazigira cyane cyane zabaye ku Burayi, zikaba n'ahandi hose. Ariko mu by'ukuri intambara iri nziza, ingaruka zo ziraza byanze bikunze no batafata ibihano. Gusa objectif kwari kugira ngo bangishe Putin abaturage. Ntibyakunze kuko biriya bihano bafatiye Putin ntacyo byamutwaye. Nuko abanyapolitike ngira ngo bazi ko nyine kuri ko bazi ko ari abanyabwenge ntibagisha n'inama bafashe ibihano henshi, nta na hamwe bigize bigira biba efficace. Bafatiye ibihano Iran, urabizi hashize nk'imyaka 20 ntacyo byigeze bikora kuri Iran. Bafatiye ibihano Corée du Nord, ntacyo byigeze bikora kuri Corée du Nord. Bagira ngo irakina hisuri gukora marume, ahubwo yakoze menshi gusumba. Bafatiye ibihano Putin, bagira ngo Putin abaturage barasonza, bagira ngo ruble iragwa ibe igire ihabe deflation ntiyabaye mu Budage avant que Hitler iratera, itewe n'iriya ntambara ya mbere. Nta na kimwe byakoze, ahubwo ubu ngubu deflation muri Amerika ubu bafite ibibazo gusumba. Donc biriya bihano byo rwose nta bimeze bite muri Amerika bitewe n'ibyo bihano? No, muri Amerika ntibitewe n'ibyo bihano, bitewe n'intambara. Ntabwo ari ibintu ko na Amerika nta bintu by'Uburusiya igira byinshi. Birahari icuruza biracuruza na Amerika iracuruza n'Uburusiya ariko si byinshi cyane. Ariko kubera intambara habaye deflation, kubera idolari ryamaze kugwa cyane,
rimaze kugwa byo ibyo ngira ngo murabizi hari na chômage donc ni ibintu nk'ibyo hari ibibazo muri Amerika uyu munsi economique ubwo biraturuka kuba Amerika se ifasha Ukraine biraturuka kuki mu by'ukuri iyo ari mu ntambara iyo abantu bari mu ntambara ntibakora neza noneho Amerika ihugiye mu ntambara cyane gusumba ibindi byose ubu ntibangira ngo ntibasinzira ni intambara igitekerezo ni intambara nta bindi kandi barabona nk'ibintu bohereza byose biratwikwa ugasanga ni ikibazo ubundi nayo ifite inyungu y'uko intambara yahagarara ariko ni kwa kundi nyine abapolitisi bavuga ati no ati biteye isoni uzumve ukuntu baravuga ngo Ubushinwa buri ko burafatanya n'Uburusiya ngo bashaka gukoza isoni Amerika sibyo kandi mu by'ukuri ahubwo Amerika niyo yazikojeje urumva rero iyo murangaye mwese kuri kote economique mukahibagirwa ntihashobora ibibazo nk'ibyo ntibishobora kubura Uburusiya se ko uvuga uti ntacyo biriya bihano byabutwaye bwateye imbere nubwo buri mu ntambara cyangwa nabwo hari ingaruka oya ntabwo mu ntambara ntabwo ushaka gutera imbere ariko gushobora gusiriva mu ntambara ishire deja ni ikintu gikomeye cyane burashobora gusiriva ntabwo bwahungabanye nk'uko babikekaga aho gutera imbere ho ntibishoboka buri mu ntambara se ariko bavuga ko amarubre yazamutse ariko kugira bashobore gusiporta nyine ibyo bihano gusa iriya ni isomo nambere ntazagwa nambere naho intambara izashira ntibazasubira kugurisha mu yandi mafaranga urumva rero ku ruhande rumwe bafite yego bazigana abashinwa n'abashinwa burya nta kintu bagurisha mu mafaranga y'iwabo uretse ko n'abashinwa n'ubu ngubu ekonomi yabo iri kwiragwa hasi kubera iya covid umvise ko no muri Korea yahageze Korea ya ruguru itigeze igira covid na rimwe ariko ubu abanyamerika bariko barayijyana ubu Korea du Nord ifite covid nyinshi cyane itigeze baho nicyo gihugu kitari cyagezemo covid ni sinzi igituma ibihano bihangayikisha abantu sindabona aho byagize icyo bitwara sinzi mwebwe aho mwaba mwibuka ibihugu byose byafatiye ibihano ntacyo nabonye byatwaye kubera biragoye kuvuga ngo igihugu Amerika mfatiye ibihano igihugu ikidiki amarelation mfitanye n'ibindi bihugu ntimuyazi naho batayadeklarara reka ngo urugero kuri dinoro bayifatiye ibihano no kuri petrol kuri byose na Amerika bifashe sibyo ntabwo Korea yagize ibura petrol n'umunsi n'umwe hagati ya Korea du Nord n'Uburusiya hari ibirometero bingahe ngugire muri Uburusiya ibirometero bingahe 90 cyangwa 19 ibintu nk'ibyo petrol yo mu Burusiya yajyaga muri Korea du Nord Ubushinwa ntacyo Korea du Nord yigeze ibura kubera Ubushinwa bwayihaga byose rero biriya bihano urabivuga urabideklarara officiellement ariko ntabwo uzajya kwicara ku mupaka w'icyo gihugu nguzi ko ibyinjira kwinjira bira ni ibintu administratif ni ibintu d'ordre politique administratif ntacyo nko kubuza ngo ntihagire ugura gaze y'Uburusiya Chine na yindi barayiguze cyane ahubwo baguze nyinshi gusumba iyo baguraga gusa ibyo bintu mbari na bure y'Abarusiya indi yaguze nyinshi cyane na Chine ahubwo Chine yahise ikuraho n'imisoro kuri indi iva mu Burusiya kuri bure ziva mu Burusiya Nese Dr. Wondi kuki abo banyapolitike bafata ibyo bihano cyangwa badeklara ibyo bihano babona ntacyo bitanze aha nta nicyo bitanze hariya bagakomeza kubishyiraho muri politike nakubwiye muri politike hari ukuntu abapolitisiye bumva bavuze bumve ko bumviswe birabashimisha cyane kumva bavuga hakagira abatega amatwi nta kindi
ni nk'ubwibone, ni nka arrogance, ni nk'ubwibone, nta kindi. Ni ukwiyemera, nta kindi. Ubundi uri mu gihugu cyawe, biriya bihugu atanaho muhuriye geographically, urabishaka biki? Ni kwa kwibona, kumva yuko ugomba kwerekana kuri hejuru y'abandi, nta kindi. Uko ujya kumva ukumva ngo Amerika yafatiye ibihano Burundi. Burundi, reba aho buri. Yafatiye ibihano kuri dino, reba aho iri. Ni kwerekana ko wowe udomina abandi, kuko wagira ngo nibo biri muri nature, sinzi, biri muri nature y'amayeta. Ni kuva kera na empire Rome yari izi ko ariyo iyoboye isi, ikumva igihugu dasha. Iyo yarateraga igihugu ikagifata, icyo bita domination territoriale, yarateraga igihugu ikagifata. Ibyo ntibigishoboka rero. Ntabwo igihugu cyafata ikindi cyagitera ngo kigifate kigira icyacyo, ntibigishoboka. Ibyo ntibikibaho. Bakoresha influence. Nka kuriya Amerika yateye bombe muri Japan. Ubundi iyo Empire Rome yarwiye igafata Japan ikaba Amerika. Ibyo rero ntibikibaho. Dr. reka dusoreze aha. Nakoze.